Ndabashimiye ko muneze amatwi. Byagorana kuba utarumvisha aya magambo mu minsi itambutse. Tumira abantu baza ari benshi, baza ari uruhuri, turaguha komisiyo. Abandi uti kubikura ni ku wa mbere, ku wa kane no ku wa gatanu. Manager babwiye abaturage bo muri TMP ngo mugende mufate imifuka y'imiceri, akawunga, inyanya, amavoka, ibijerekani byose mwifotoze, mbahe amafaranga yo guhaha. Nanone byagorana kuba utarumvisha aya magambo ngo J1, J2, J3 ndetse ngo na J4 yafunzwe mu Rwanda. Aya magambo yose aturuka kuri TMP yari imaze umwaka n'igice birenga iri mu Rwanda. TMP yari imaze igihe kinini ikorera mu Rwanda, yiza abantu ibitangaza. None ubu tuvugana, turi kuvugana TMP yafunze. Mayangu game Abantu over. bagurishije utwabo tubashyiraho amafaranga yose bayashora muri TMP. Abanyeshuri bahawe minerval zose sibazishyura, bazishyura muri TMP. Noneho byagera ku banyeshuri ba kaminuza, cyane cyane UR, buruse zose bazisize muri TMP. Amaduka yaragurishijwe ngo tujye muri TMP tujye twinjiza tudakora, ndetse n'ibindi bitandukanye. None izi saha tuvugana birarangiye. Gasubiremo ako kantu. Dore ingaruka zigiye kubaho kuba TMP yafunze: gutandukana kw'abashakanye. Wabyumvishe neza, gutandukana kw'abashakanye, abagore n'abagabo bagiye gutandukana. Urugero naguha rwa hafi: umugore yari afite amafaranga yahawe n'umugabo we ngo ajye kugura ibigoma by'umwana, umugore utwite. None amafaranga yose yashiwe muri TMP, none yahiye. Ubu umwana azajya amuheka mu gitenge. Icya kabiri kigiye kuba kubera ingaruka za TMP: gufungwa kw'abantu benshi cyane, harimo agasore kitwa TMP Rwanda mwamaze iminsi mukabona kuri murandasi, mukabona ahantu hose kuri za YouTube, gashishikariza abantu ngo binjire muri TMP. Kariyize akanarize, none yafunzwe. Gasubiremo ako kantu. Ikindi kintu kigiye kubaho: abantu bamwe bariyahura kuko bahombye amamiliyari y'amafaranga utabara. Ariko nyuma y'ibyo byose abantu ntibumva, bahise bashora amafaranga yandi mu kindi ki online kibeshya gikora nka TMP bita Waka Movie. Utisha mabure, nzaba nkubwira nyuma utuye amafaranga muri gushora. Eh, mama yangu, game over. Abanyarwanda nta gutinda, bahise bavuga ibyo bazi. Uti Mutabaro kwa TV One nawe yayibagamo, yari afite account eshatu za J3. Uti yigizaga nkana, naho niwe utumira abantu benshi. Gasubiremo ako kantu. Subiramo ako kantu. Uti Mutabaruka nawe yayibagamo. Abandi bati leta nitanga ubutabera, abayobozi b'amagurupe bayoboraga abandi bose babafunge. Nkwibutsa ko uyu muyoboro uzajya ubonaho inkuru zicukumbuye ndetse n'amakuru mashyashya yose. Ndabashimiye, nkwibutsa ngo kanda subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. It's Art in UK. Hanyuma uwo biza kunanira cyangwa ba bandi tuvugana kuri WhatsApp nakora ino video, muraza kumbwira, cyangwa nawe ubibonye wandike muri comment, hanyuma tuze kugira gusobanukirwa nta muntu n'umwe bigoye. Ariko kora subscribe kandi.